Iyo kintu bera ni kimwe abantu bose n'umutoza ngo yarabivuze ejo antara bitubwiye yavugiye ko ari ugupfa no gukira kufa aho kupona bagomba gukina birekuye kugira ngo batake batsindwa bitatu nabo batsinde bine batsindwa bibiri batsinde bitatu nuko uvuga ko no munsi nta kindi cyo kuvuga ngo rajya kuryama se bikumarira iki kuva yo datsindwa se kereka niba ariyo ushaka gukora ariko di wenda uvuga uti mvuye yo ntatsinzwe ariko niba ushaka gukomeza kuva mu matsinda ukomeza nuko ugomba gutsinda Nuko gomba gutsinda kurundi ruhande 11 bashobora kubanzamo kuko ni nabo bahari kugeza ubu ngubu Ariya duheruka arurwana na Namibia taramo ni gitego niyo byonyine Namibia yari nzigiye taramo ni gitego Namibia yari nzisizwe gatatu Nuko ngo uyu munsi natatu tunganyije 0-0 tukavamo niyo tutatsindwa gusa tukanganya busa kubusa yaba ari amateka y'imikino itatu nta gitego dutsinzeyo Kutana tatu ariko nta gitego. Ni yo mpamvu rero bagomba kwirekura. Ni nayo mpamvu ubushize twatanye. Ntabwo rero byumvikana kumbwira ngo kugeza uyu mikino ibiri Rwanda rwabuze igitego kimwe. Cyane ishize twatanye kimwe. Twatsinze. Twatanye kimwe. Kimwe cyonye twatsinze Guinea Bissau. Antoine Hey nawe yarindagiza mu. Nawe guhangayika. Niba ariho Mashami nawe yabyigiye sinzi. Nawe zende amateka tubwira yuko yaradefendaga pe. Amateka tubwira yuko 2008 twashyira mu kino cy'Ugushina Togo. Idutsinda kimwe ku busa. Kwakinye hehe? Ponuba tutabyibuka twakinye 2008 nahoze ndaba amateka 2008 se twakinye hehe 2008 Kigali yashize imyaka 12 Kigali nahoze ndeba na 11 bari babanjemo icyo gihe sinzi nimba batogo ibuka neza Rwanda Rwanda togo subwo yari giye gukina mu gihugu cy'abaturanyi birashoboka nezamo hari mu shoboka ko yari giye gukina hano Katauti Gaseruka Rua Sadu Mbuyi na Ganda Mafisango Haruna Bokota Karekezi na Roger Chwasi. Kuri benchi Ndori Mwemere Kodo Mamba Migi Togo ya Rwanda yamanuye aba pro. Tandukanye Togo ya cyane na Togo nyayo y'icyo gihe. Ni Togo nkuru. Uzi ko icyo gihe yarivuye mu gikombe cy'isi 2006. Steven Keshi ya karifiye Togo. Kabongono yari cyaye Togo icyo gihe. Baje gutsinda rero kimwe kubusa. Birashoboka ko hari igihugu bari bajya gukina hano hafi. Togo sinzi uwo mbonye yanditse kuri YouTube cyane avuga ati biraza gusaba kwizera ko aba maso kuko Togo itera imipira ya kure. Itsinda ibitego bya kure kandi nibyo ibitego yatsinze Ubugande. Byombi bibiri. Byombi byari ibitego baterera kure. Nubwo ni cyo cyune nacyo cyari ntuza. Nubwo nacyo cyari cyakure. Ariko nibya Togo byari bya kure. Turifuza manange uyu munsi narabivuze ndabisubira mu Mashami uyu munsi ataka uyigaragaze ndumva niyumvamo sinzi utuntu turimo kunyiruka mu mubiri rwose ko uyu munsi tuza guserebura ikintu nakubwira jyewe nabonye gutsindwa igitego ntibihari tudatsinze ni 0-0 imibare yacu mu kibuga ibi ari ubusa kubusa kandi umutoza akabishobora uburyo abakinnyi be bahagaze mu kibuga niyo twataka n'ikipe yatwataka gute ibona himenera ku bwanjye nubwo ngo niba tudatsinze ni 0-0 ariko imibare yo kuba ngo tugira dutsinda ibyo simbihamya nta nubwo mbifitiye kuba ngo turatsindwa ikibazo mfite ni kimwe gusa ni 0-0 ya gatatu tukavuga nta gitego dutsinze rwose kunganya gihe nta kibazo niyo waza iruta Togo nkurikije uburyo tudefana kuko turindisha abakinnyi umunani abadefanseri bane babiri bane imbere yabo Sefu na Kalisa kongera haba impande Rage uyu munsi uri bubanzemo na Savi turindisha abakinnyi umunani none ugasanga muhagiri nta defanda nta nataka yabuze habari n'umwataka none n'umwataka nawe waheze imbere muraza kubibona ibyo mbabwira uraza kubona tuyisenge yaheze imbere nta mipira abona muhagiri nawe araho hagati no hagati kuko nta mipira nayo mugera ngo ahiye tuyisenge cyangwa abe yatsinda none ugasanga dufite abakinnyi babiri bibuze tufite umunani ba defanda ngo dukeneye uyu munsi urumva turindisha abakinnyi umunani dukeneye kubona Savio na Rage barimo muri corner ah cyangwa kugira ngo abantu babyo corner ya adversaire pana corner yabo Axel hariya muri koroneri bakata imipira kugira ngo byumve neza kugira ngo abantu babyumve neza yenda kumva neza kazungu dufite abakini ni nko kuba ngo system ya 4-4-2 dufite abadefenseri bane barindi zamu Omborenga Man Ishimwe Manzi Thierry na Ange imbere yabo hakaba abandi bane kugira ngo abantu babyumve neza
abandi bane nabo baringaniye Savio ibumoso Raguru bukinu uyu munsi iburyo Sefu na Karisa Rashid niyo mpamvu dufite abantu munani barindi zamu nawe umupira n'unyura kuri abo bane bari imbere uragaruka na bamanzitsi yeri inyuma yabo ntabwo byoroshye ko uri bugere ni nayo mpamvu je utambwira niyo ndashaka kumbwira ngo Mashami ngo azi kudefanda ntabwo nabyo ari byo umuntu uzi kudefanda ni umuntu ukore ukinisha taktiki ku buryo abantu badefanda ariko bose batabaye badefanse ariko numbwira ngo abantu munani bose barakina badefanda ngo hanyuma umutoza zikudefanda oya ibyo umuntu wese yabishobora gufata ikipe yose ikadefanda si arwabyigana gatsindwa oya arwabyigana gatatu ariko 11 ari kuri gatatu ari imbere ya gatatu sibyo karindwi ari imbere abakaseri ni bari imbere ya defanse aba defanse umunani uri gatandatu ari imbere ya kane ukina umunani ari imbere ya gatatu ubwo ibyo byananiranye je cyo shaka ndashaka ko Mashami uyu munsi adefanda neza ntiyinjizwe ariko akanasatira ikipe gatsinda aho niho nemera ngo uzikudefanda uradefanda ariko kanataka kugeza uyu munsi mbiteguze n'abantu ntimuze gutungurwa nitunganye ubusa kubusa icyo rwose abantu bakitegure turo ya gatatu ibintu antavuze ntashobora kwemeranya nawe ngo nguki ngo urabona ibyo bakiri bishya ngo n'ubusanzwe abakinnyi bajya mu kibuga babwiye ibyo bari bukine ngo ariko bagera mu kibuga adversaire yabatseho umuriro bakava muri consigne z'umutoza bagasubira inyuma oya none umutoza nabari none umutoza abakora iki kuri bench umutoza ngo bamugeranye n'uyoboye urugamba niko ni uvuga ati mukora ibi niba baramusubira inyuma bamunyura imbere yabyemera se ntibishoboka niyo mpamvu ko cabahagaze hari ibyo mbira niyo mpamvu avuga ati ni mujye imbere kuko aravuga bose bakamwumva ntabwo ibyo nanjye nabyemera abakinnyi iyo bishimiye ababwiye ahita abibabwira wakwica konsini umutoza ahagaze ahita anahamagara kapiteni hubwo umutoza wese niba ari Liverpool ahita ahamagara Hendo akamubwira ati genda ubabwire ko ntabwo sinshaka amasadiyo mani inyuma genda ashaka gutsinda igitego Henderson yakanye nakabiba. Ni wabonaga ko. Ntabwo rero wabwira ngo babyishye, ntunahamagara tuyisebe kapiteni. Nikigira ko bakora ibyo bakashaka. Ntabwo nabonaga ari cyo yabwiraga abantu bakanga nka muri nyo, umukinnyi yaje kwinjira yamuhaye kandika. Akamubwira ati genda ukamuheka hi kapiteni. Aga gasomo kwabona atangiye kubwira abantu tubimeze bityo. Ibyo ntera akabakoresha inama. Cyane cyane muri cyemeze bityo. Icyiza rero ni iyo babyishye umukoci ahita bivuga. Nanjye sinemera abantu bavuga ngo urabona ngo Karisa. Sibyemera bakinnyi ngo Karisa ngo abayahawe ngo gahunda ngo yo gukina ngo box ngo ariko nyuma ngo ugasanga arimo umutoza uhari niba yayihawe none se Savio yahawe iyi kwari kwa manishimu oya Savio aba ari imbere y'umutoza umutoza aba ari kuri n'ubundi kuri wari ari kuri bench nata munyuri imbere fast ya munyuri imbere niba ubu Mashami yanendwa kubona ko Savio arimo yica Savio amuri imbere ntibishoboka abakinnyi umukinnyi ashobora kuva muri consigne gato birashoboka kurerasha icyo bita kurerasha gasa n'uwibagiwe gato iby'umutoza ariko n'icyo umutoza bakora hariya kuri bench nicyo gituma umutoza arahagaze ntabwo ibyo bishoboka arakubwira ngo ibikoreshwa mu mupira kenshi baramubona nk'ibya gisirikare kwataka kudefanda koci nicyo abashinzwe rero abahagaze hariya umuyobozi w'urugamba ntabwo yemera ko ukina nabi kandi akwegereye anakubwira ukumva ntakeneye telefoni cyangwa ikindi kintu gituma aravuga mwese mukamwumva ibyo rero byo gushakira ngo urabona ibyo umutoza wabwira si ibyo bakora ibyo ntitubyemera bari abakinnyi niyo mpamvu umubwira ngo tudefandisha abakinnyi umunani nanakweretse uburyo bose umunani mba bari imbere ntago twebwe nakubwiye ngo nagusomeye inkuru iri kuri uno munsi ntago ari ngombwa birakemuka arataka arataka urumva niba ejo Congo Brazzaville yanyuma igatsinda igakomeza Libya yatwaye iki gikombe igataha yagitwaye muri Afurika y'Epfo Libya harya cyane yo muri Afurika y'Epfo kuko muba afite igikombe cya cyane Libya irimo ni Libya Tunisia Congo ibindi bihugu simbyibuka Congo gifite kabiri ariko iyo Libya yagitwaye Congo Brazzaville turagutsinda tukunyureho nato dukeneye gutsinda Togo igasigarana amanota 3 tukagira 5 ibya Uganda na Maroko bigende zizo zisotinge turabashaka zisobanure zanganya ariko mbere byose tugomba gutsinda ariko gutsinda nuko turi buhindura cyambere abakinnyi iyo mi defender y'abakinnyi umunani banzi kabavamo dufite aba defenseri bane bahagije ku defana ni tubirekira amanota 3 tubirekira sefa zikwambura umupira sefa arahagije
iyo defense ubu ntaki kimaze kuko udefend uvuga uti ndaza gukoresha uvuga uti njye nyeneye draw kugira ngo nkomeze ariko no munsi draw ntaki kumariye biraza gusaba rero Karenzi yavuze ikintu ejo bundi aravuga ati tugiye kureba noneho imikino ya Mashami tugiye kureba imikino ya Mavubi noneho basabwa kugira gute basabwa gutsinda nawe ubwo tunamenye ngo ari bishoboye kwa nawe ubwo tunamenye ngo ese ubu nakeneye andi masezerano cyangwa nicyo gihe cyo kuvuga ngo urwego rwe nihara rwarugarukiye oya jewe nara Mashami naravuze nti ikintu cy'ambere yanyeretse nuko ashobora gushyiramo abakinnyi umwuka wo gushaka intsi wo kudatsindwa bakagira ubushake mu kibuga ibyo twarabibonye bihagazeho baradefanda neza ni ubu cyo dukeneye kubona ese Mashami abanyarwanda kuko yakinye na Cape Verde mikino yombi ntiyashoboye gutsinda uretse kunganya kwirwanaho akanganya akinye izindi match ebyiri ziri kurusho zose ntagashoboye gutsinda ni 0-0 sibyo match ya za Cape Verde ebyiri 0-0 kandi twari dukeneye amanota match ya Uganda na Maroc 0-0 dukeneye gutsinda dukumbuye guserebura igitego abanyarwanda bakumbuye guserebura igitego Mashami natoza uyu munsi tugatsinda igitego tukabona tatu bamuha amasezerano ariko niba ari byo kudefenda buri wese yabyo.